ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyo uzi ibyo ni impitagihe n'indagiro foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu kirisito ari we mpana yacu ikomeye nk'umukiza

ndakuraharikira kuba hafi y'inyakiramajwi yawe kugira ngo tugendane mu kiganiro uwo muri kumwe kuri mikoro ni erike ruhangara mbere y'uko dukomeza mu kiganiro cyacu reka ngo usabe ngo aho uri hose twifatanye maze dusenge Mwami imana ishobora byose mwana ikomeye mani idukunda ishimwe ikuzo n’icyubahiro n’ibya n'ibyawe ryose turagushimye cyane y'uko uturinda umunsi ku munsi n'ijoro ku ijoro turagushima kandi yuko uduha imigisha myinshi itagabanije turagushimira kandi yuko udutegurira ibyiza biva mu ijambo ryawe uyu munsi yewe n'umwana wawe nkurikiye muri aka kanya turagushimira yuko waduhuje turagusaba rero kugira ngo udufashe muri iki kiganiro cyacu tubashe kumvikana tubashe kugendana abashe kugira ibyafashirizwa muri iki cyigisho ni radiyo ijwi ry'ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine turi mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha nawe insanganyamatsiko y'uyu munsi ikavuga ngo ''yesu ageragezwa na satani umugabane wa kabiri turasoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe n'amatayo mu gice cya kane turahera ku murongo wa gatanu'' twumva icyo bibiri ivuga iravuga ngo ''maze umwanzi amujyana ku murwa wera amuhagarika ku gasongero k'urusengero reka tube duhagaze'' mu kigeragezo cya mbere muri bitatu satani yagerageje ''yesu mu butayu satani yaje yigize marayika w'umucyo ariko ubwo byari bigeze ku kigeragezo cya gatatu tubona ku murongo wa cyenda yarahinduye noneho yigira nk'imana asaba yesu gupfukama maze amwizeza kumuha ubwami bw'isi n'ubwiza bwabwo uko kwigereranya gukabije kwatumye yesu ahita amwirukana mu mvugo itegekati genda satani ariko mbere y'uko bigera hariya mu kigeragezo cya kabiri satani yari yabanje kujyana yesu ku murwa wera uriya murwa wera uvugwa ni Yerusalemu iri ryari izina ry'uriya mujyi kuva kera muri iki gihe izina ry'icyarabu rya Yerusalemu ni arikudusi rishatse kuvuga uwera kuba muri kiriya kigeragezo cya kabiri Satani niyo kujyana yesu ku gasongero k'urusengero rwo muri uriya murwa wera ntabwo ari uko yari yabuze ahandi hantu harehare yamujyana ntabwo yari yabuze udusongero tw'imisozi ihanamye yo mu butayu yamujyanaho dore ko yari ihari myinshi ahubwo yari afite ikindagambiriye nshuti wowe wumurikiye birashoboka ko satani yashakaga ko kiriya gishuko cye cya kabiri kibera ahantu hari umwuka wo kwera ahantu hatagatifu ifu ubusanzwe ruriya rusengero rw'iyerusaremo ndetse n'ahari harukikije hose hafatwaga nk'ahantu hera imbere mu rusengero bwaho na ho harimo ahitwaga ahera ndetse n'ahitwaga ahera cyane kuba rero satani yaratinyutse kujya kugeragereza yesu hari ahantu hera biratwereka ko atajya akangwa no mu nzu y'imana uzasanga rimwe wiyicariye mu rusengero wagiye gusenga maze satani atangire kukwereka ibitagenda neza maze utangire kubinegura cyangwa se utangire kurangara n'ukurikire ibivugwa cyangwa se utangire kwitekerereza ibindi bidahuye na gahunda yo gusenga igihe rero ugiye gusenga ni ukujya uba amaso kuko umwanzi ntaho atinya no ku rusengero arahategera no mu murimo w'imana abasha kuhagushiriza abantu ibanga rero ni ugusaba yesu kuko uba bugufi igihe cyose turakomeje tugeze ku murongo wa gatandatu aramubwira ati niba uri umwana w'imana ijugunye hasi kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo udakubita ikirenge ku ibuye nyuma y'uko satani ajyanye yesu mu murwa wera yarusaremo akamuhagarika ku gasongero k'urusengero rwaho yamuhaye ikigeragezo cyo gusimbuka satani yateganyaga ko yesu naramuka yanze kiriya kigeragezo ntasimbuke aribuze kuba ku mugaragaro ko atari umwana w'imana ubwo yamuhaga ikigeragezo cya mbere yamusabye mo guhindura amabuye imigati yesu yagaragaje kuba indahemuka ku bushake bwa se aramusubiza ati ''uwo ntatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'imana'' ubu noneho kuri iki kigeragezo cya kabiri umushukanyi yashakaga ko yesu agaragaza ubudahemuka bwe no kwizera kwe muri se akora igikorwa gifatika kiribuze kuba igihamya kibigaragaza mu kubwira yesu ati ''ijugunye hasi'' satani yagira ngo ''yesu asohoze ibyigishwaga muri kiriya gihe nabigisha aba bari bazwi ku izina rya barabi imwe mu nyigisho zabo yavugaga ko umwami mesiya naza azahagarara ku gisenge cy'urusengero maze akihishurira abantu buriya munsi bigerageza rero iyo yesu aza kwemera gusimbuka hasi n'ubundi nta wundi muntu wari uhari ngo abe yaba umuhamya wa kiriya gikorwa cye keretse we na satani hamwe n’abamarayika b’Imana bari barimo bakurikiranira hafi ibyo arimo biba nibo bonyine bari kubibona kandi niyo haba n'abandi bantu ntabwo ntabwo Yesu iyo ari kugombera kwijugunya hasi ngo akunda agaragaze ko ari umwana w'imana kuko yari asanzwe yiyizi neza ko ari we mu kumushuka satani yagerageje gukoresha ibyanditswe agira ati handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye nibyo koko aya magambo aranditse aboneka muri za buriya mirongo icyenda n'imwe umurongo wa cumi n'umwe n'uwa cumi na kabiri ariko ubwo yayasubiriragamo yesu yayasobanuye nabi ndetse ayakoresha no mu mwanya utari wo we turi kumwe satani azi ibyanditswe byera ajya abiyoberezamo benshi byonyine uburyo yasubiyemo yesu iriya zaburi buragaragaramo umutego kuko umurongo wa cumi n'umwe wayo uravuga ngo kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose nyamara mu kuyasubiramo satani yasimbutse ririya jambo rivuga ngo bakurindire mu nzira zawe zose araryihorera nguko uko ajya agwereka ijambo ry'imana ajyayo ababwiriza benshi maze bakajya bahora basimbuka amagambo amwe n'amwe cyangwa se ukuri kumwe ko mu ijambo ry'imana ni uko abantu bagahora baryiga igice birashoboka ko mu kwirengagiza ariya amagambo ya zaburi satani yashakaga guhishira ko uburinzi bw'imana kuri twe butubaho iyo tugumye gusa mu nzira yayo yaduhitiyemo satani yari azi neza ko iyo umuntu avuye mu nzira igororotse kandi ifunganye aba ataye inzira y'imana bityo akaba amwizaniye akaba ateye ikirenge ku butaka bw'umwanzi ibi rero nibyo yashakaga ko yesu akora ariko yamubereye ibamba bamba kirisito yanze kuva mu nzira itunganye yo kumvira igihe cyose ubushake bwa se natwe ntidukwire kuyivamo na gatoya tugeze noneho ku murongo wa karindwi turasoma na none ubutumwa bw'amata igice cya kane ubutumwa bwiza uko bwanditswe n'amata igice cya kane Yesu aramusubiza ati kandi handitswe ngo ntukagerageze uwiteke imana yawe nyuma yuko satane agerageje yesu gusimbuka hasi avuye ku gasongero k'urusengero ndetse akitwaza amagambo ya yazaburiye mirongo icyenda n'imwe umurongo wa cumi n'umwe ariko akayasobanura mu buryo butari bwo yesu nawe yamusubije akoresheje ibyanditswe kugira ngo amwereke ko uburyo yakoresheje iriya zaburi bupfuye mu kumubeshyuza yesu yakoresheje amagambo aboneka mu gitabo cyo gutegeka kuwa kabiri igice cya gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu aya magambo akaba agira ati nimukagerageze uwiteka imana yanyu iyo dukomeje gusoma ku murongo wa cumi na karindwi wa kiriya gice kugeza ku wa makumyabiri na gatanu tuhabona igihe umuntu w'imana yemerewe kuba yasaba imigisha yayo ni igihe agendeye mu nzira yo kumvira uwiteka muri make uwavuze ariya magambo ngo nimukagerageze uwiteke imana yanyu ni munsi wabwiraga abisirahire agendeye ku kuntu bitwaye ubwo bari bageze mu butayu bwa mbere maze bagatangira gusakuza ngo barashaka amazi uwiteka yari yatanze ibimenyetso bihagije yuko ari we wari wari uyoboye ubwoko bwe ndetse ko azakomeza kubaha ibyo bakeneye byose yari yakoze ibitangaza mu igiputa atandukanya inyanja itukura bambuka bakandagira ku musenyi w'umutse hanyuma abaha amano yo kurya nyuma yo kubona ibyo kurya abisiraheri bari basezeranye ko mu gihe kizaza bazahora biringiye witeka ariko nyuma y'agahe gato ubwo bari babonye umwanya wo guhamya kwizera kwabo ubwo bari bagize inyota bahise batangira gutunganya mose ko yabakuye mu Egiputa akaza kubicisha inyota abona n’abana babo n'abagore babo kugira ngo azabone uburyo azasigarana imitungo yabo yasigaye mu Egiputa. aho kugira ngo basabe imana kubaha amazi nk'uko yabasezeranije kujya ibaha ibyo bakeneye byose bagerageje uwiteka bagira bati mbese uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari muri ubu buryo rero bahaye imana ikizamini bashakaga ko igaragaza imbaraga zayo mvajuru icyaha bakuze ni uko bayisabye kugira icyo ibakorera ariko bafite umutima mubi wuzuye uburakari ni ukuvuga ko bari biteguye ko niramuka itagize icyo ibakorera bari biteguye guhita bareka kuyizera bakayivaho ni muri uriya mwuka rero satani yashakaga ko kirisito ashyira se mu kizamini aho kugira ngo yemere kubwo kwizera amagambo se yavugiye kuri iyo rudani ubwo yabatizwaga ubwo yahamya agati ngo uyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira satani yashakaga ko yesu abanza guhinyuza agakoresha se ikizamini ngo arebe niba koko ari umwana w'imana iyo yesu aza kumvira satani yari kubagaragaje gushidikanya aho kugaragaza kwizera tujya twumva abantu bajya bakora ibikorwa by'ubusazi nko kugendera hejuru y'amazi n'ibindi ngo bakunde berekane ibitangaza by'imana nyamara kenshi bikarangira nabi ntabwo dukwiriye kwishyira mu kaga ngo imana ikunde ikora igitangaza cyo kudukiza ntabwo dukwiye kujya tugerageza imana ngo izi dukure mu bibazo twishyizemo tubizi nko kwishora mu madeni arenze ubushobozi bwacu ngo imana izatwishyurira kwizera kwacu kugomba kutubashisha kuyobora ubuzima bwacu mu bwenge nkuko imana yavuze mu ijambo ryayo ubundi tugahora twiringiye yesu iteka reka noneho dusoma umurongo wa munani arongera ngeramujyana mu mpinga y'umusozi muremure cyane amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo reka tube duhagaze ntabwo bibiriya ivuga izina ry'uriya musozi isotani yajyanyeho yesu ku kigeragezo cya gatatu ariko abahanga bamwe bavuga ko ashobora kuba yaramujyanye ku musozi wa nebo kuko na monse yigeze kuzamuka mu mpinga yawo ashaka kwitegereza igihugu cyose cy'isezerano nkuko tubisoma mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri mu gice cya mirongo itatu na kane umurongo wa mbere kugeza uwa kane matayo avuga ko muri iriya mpinga y'umusozi umushukanyi ye yesu ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo ntacyo bimaze guta umwanya umuntu yibaza uburyo Satani yashoboye kugeza yesu kururiya musozi ndetse n'uburyo yabashije kumwereka ariya mashusho y'ubwami bwo mu isi n'ubwiza bwabwo twibuke ko satani yamusanze afite ishusho ya marayika w'ijuru ufite ubwiza maze agahagarara imbere ya kirisito nk'umutware w'iyi si buriya butware ariko ntabwo yabugabiwe nijoro ahubwo yabubonye mu nzira z'uburiganya abwambuye adamu na eva bari barabwiherewe n'imana nk’agakondo yabo kuva kiriya gihe Satani yatangiye kujya agenda yivuga ibigwi korewe mutware wemewe n'amategeko w'iyi si ibi tubibonera nko mu gitabo cya yobu mu gice cya mbere umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi ahavuga ukuntu umunsi umwe abana b'imana baje gushengerera imana maze satana akazana na bo ni uku witeka yamubaza aho aturutse satana agasubiza yishungura ati mvuye gutambagira isi no kwizereramo ubundi ntabwo satani yari akwiye kujyana n'abariya bana b'imana n'ukuvuga aba marayike bari baturutse ku masi cyangwa se za planete zitandukanye zo mu kirere uwagombaga kujyana nabo ni adamu ariko satani yari yaramaze kumuriganya ubutware bw'isi ndetse adamu yari yaranapfuye satani rero yatwaraga ubwami butari ubwe ubwami yahuguje n'ubwo byari bimeze bityo ntabwo kirisitu yashatse guhitaho Satani ngo amubwire ko yiratana ubwami y'ibye ko yiratana ibitaribye icyo kirisita yakoze gusa ni uko yahakanye ko satani yaba afite uburenganzira ubwo bwo bwose bwo gupfukamirwa no kuramywa ndetse na Yesu ubwe yigeze kuvuga ko satani ari umutware w'isi ashingiye kuri kuriya ya kuntu yari yarambuye Adamu isi mu buriganya nk'uko tubisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na yohana igice cya cumi na kabiri umurongo wa mirongo itatu n'umwe shuti wowe turi kumwe mu kiganiro mu kuratira yese uburyo bwami bwe bwo mu isi satani yahishe uruhande rwabwo rwangiritse yahishe ibibi byabwo maze amwereka gusa uruhande rwabwo rushashagirana ruhuje n'ibyo abantu bararikira yashatse gushukisha yesu kumuha umwanya wa Mesiya w'umunyapolitiki umwanya abayuda bari guhita bamuyoboka vuba na bwangu kuko bari bategereje Mesiya nk'uwo w'umutegetsi uzaza akabakiza igitugu cy'abaroma nk'uko uko satani ajya duhisha uruhande rubi rw'ubwami bwe maze akatwereka ibishashagirana bibasha kudukurura vuba nguko uko satani ajya duhisha ingaruka mbi tuzagira nituramuka twemeye ibyo adusaba ahubwo akatwereka ibyiza tuzakuramo uburyo satani yashatse kugabira kirisito ubutware bwa Mesiya anyuze ibusamo ajya ashaka natwe k'ubutunyuzamo kugira ngo tubashe kugera ku byo twifuza kugeraho mu buzima nko kubona ubutunzi nko kubona umwanya w'akazi mwiza nko kwamamara ndetse n'ibindi nyamara ibyiza by'iyi si satana twereka ndetse ashaka kutugabira si bye isi ntibyuzuye ni iby'uwiteka ni ku ijambo ry'uwiteka rivuga aramubwira ati ubone umurongo wa cyenda biriya byose ndabiguha nupfuka mukandamya nyuma yo kugeza yesu mu mpinga y'umusozi muremure cyane akamwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo Satani yamwijeje kubimwegurira byose naramuka apfukamye akamuramya impamvu yamwijeje kubimwegurira ni uko satana azi neza ko afite ijambo rikomeye mu buyobozi bw'amadini no mu buyobozi bwa politiki si afitemo abakozi akoresha biriya bintu byose byo mu isi yerekaga yesi ati biriya byose nk'uko twabibonye nibyo yibye ariko kuva byarabashije kugera mu ntoki ze Satani yiyemeje kubibyaza umusaruro mu nyungu ze kirisito niwe wari nyirabyo wa nyawe nibye kuko ariwe waremye ibintu byose uko tubisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na yohana mu gice cya mbere mu wa gatatu ntabwo kirisito yigeze yiyambura uburenganzira bwe ku mutungo we yiremeye ngo awegurire undi satani rero yari azi ko yesu yazanwe no kwisubiza ibye yamwibye maze ahitamo gushaka kubimusubiza atabayeho intambara ariko mu kubimusubiza ashaka kutaviramo aho hari icyo yasabaga ko yese abanza gukora nubwo satani yigaruriye muntu, ntabwo yakigaruriye cyose burundu hari abantu bamwe bamunaniye banze kumuyoboka imibereho ya kirisito itagira icyaha yari imuhangayikishije cyane mu kubwira kirisita ati ndabiguha satani yashatse kwerekana ko ari nkaho yari agiye kubimuha ku buntu yashatse kwerekana ko agiye kubimwegurira ku giciro gito cyane cy'ubusabusa cyo gupfukama gusa imbere ya nyirabyo wabyegukanye ku buryo bwemewe ni nkaho satani yakabwiye ati wazanywe no kwigarurira iyi isi siko bimeze ngaho yakira nk'impano nkwihereye ububasha n'icyubahiro byose bishobora kuba ibyawe n'ubu nyuma yo gutanga biriya byose satani nawe yasabaga ko Yesu yamwishyura akantu kamwe gusa yitaga gato cyane ako kantu kakaba ari ukureka icyubahiro yahagase maze akagiha satani akamupfukamira shuti mukundwa we twahore ku murongo w'ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine uyu munsi reka nkubwire ko ari umucuruzi w'umuhanga cyane yashatse kwereka yesu ko amuhaye ibintu by'agaciro kenshi kuri make cyane mu bihugu byo muri asirazuba bwo hagati aho yesu yabaga agakiriya gihe ndetse n'uyu munsi gupfukamira umuntu ni ikimenyetso cyo kumwiyegurira no kumuyoboka ku buryo busesuye nk'umugaraguye kiriya kintu rero satani yasabye Yesu gukora cyari igitutsi gikomeye imbere y'imana satani yari amaze gukabya cyane muri biriya bigeragezo byose uko ari bitatu yahaye yese yarageze aho ashaka kujya mu mwanya w'imana nkuko yabirarikiye kuva kera akiri mu nijoro ni muri ubwo buryo rero ajya dushuka tukamuha umwanya w'imana buri gihe twanze kumvira itegeko ry'imana tugakora ibyo satani ashaka tuba tumupfukamiye satani ajya dusaba gukora ibintu atwumvisha ko ntacyo bitwaye cyangwa se ko ari utwaha duto nyamara utwo tuntu tukaba ari ibyaha bikomeye imbere y'imana ndetse tukagira ingaruka zikomeye cyane imbere y'imana nta kaha gato kabaho nk'uko bimeze imbere y'amategeko y'abantu imbere y'imana icyaha cyose ni icyaha gutuka umuntu bihwanye no kumwica kwifuza gusa umugore cyangwa umugabo utari uwawe bihwanye no gusambana kwiba cyangwa se kubeshya umuntu ukamutwara ifaranga rimwe bihwanye no kugaba igitero gikomeye kuri banki ukayisahura ikibazo ni iki ngiki n'indi upfa mu mibereho yawe buri munsi ni kirisito cyangwa ni satani tugeze ku murongo wa cumi yesu aramubwira ati genda satani kuko handitswe ngo uramye witeka imana yawe aba ariyo ukorera yonyine ubwo yesu yabwiraga satani ati genda iherezo ry'ibigeragezo bye ryari rigeze Satani yari amaze gutahurwa ari we ubwo ubyiteye maze bituma agaragara mu ishusho ye ya nyayo nkuko twabibonye dutangira iki gice cya kane cya matayo mbere yaho ubwo umwanzi yasangaga kirisito mu butayu yaje mu ishusho ya marike uvuye mu ijoro uzanywe no kumubwira ko gahunda ye yo kwiriza ubusa no gusenga akwiriye kwihagarika kuko isenge ijoro ryari ryumviswe nyamara ibintu byatangiye kugenda bihinduka umutware w'iyi si iyo atangira kwizeza kirisito kumuhaza amuhe ibyo abantu bararirikira byose birimo ubutunzi bw'ibifatika n'ibintu nkenerwa byose birimo uburenganzira bwo kujya yikorera ibyo ashaka byose ndetse n'uburenganzira bwo kunezezwa no kubaho atumvira birimo kandi ubwibone no kwamamara birimo ububasha ndetse n'ubutegetsi akajya ategeka abandi bantu bose bo ku isi uyu munsi nawe ubasha kunesha satani uramutse ubishatse mutware w'iyi isi iyo kirisito ariko amuburaho ikintu na kimwe cyabasha gutuma amutura mu kigeragezo nubwo cyaba icyoroheje nyuma y'ibindi umwana w'imana nubwo yari ari mu ishusho y'umubiri ucumura ishusho ya kamere y'ibyaha yaciriyeho ibyaha bya kamere ho iteka nkuko tubisoma mu rwandiko rw'abaroma mu gice cya munani umurongo wa gatatu yesu yari yambaye umubiri ushobora kuba yacumura ariko ntiyigeze acumura natwe rero nituramuka tumusanze dufite kwizera nituramuka duhisemo kudakurikiza kamere y'umubiri ahubwo tugakurikiza iby'umwuka kubw'ubuntu bwe azatubashisha gushikama nituramuka twiyeguriye imana natwe tubasha guhangana n'umwanzi tukamurwanya kandi tukamutsinda maze nawe akaduhunga ayo magambo tuyabona mu rwandiko rwa yakobo mu gice cya kane umurongo wa karindwi izina rya yesu rizatubera umunara ukomeye duhungiramo tugakomera reka dukomeze turimo turasatira umusozo ndakwibutse ko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo yesu ageragezwa na satani uyu wari umugabane wa kabiri ari nawe usoza turasohoreza ku murongo wa cumi n'umwe ubutumwa bwiza uko bwanditswe n'amatayo igice cya kane umwanzi ahera ko aramureka maze haza abamalayika baramukorera nyuma yo kubona ibigeragezo yashukishije kirisito byose ntacyo bigezeho ndetse nyuma yuko yesu amwirukanya ati genda satani umwanzi yahise ahera ko aramureka ariko ntabwo yamuretse bya burundu yamuretse by'igihe gito ruka we atubwira ko kiriya gihe satani yaretse kirisito amutega ikindi gihe nk'uko tubisoma muri ruka mu gihe cya kane mu wa cumi na gatatu igihe rero utsinze ikigeragezo cya satani igihe satana guteza umutego ukawusimbuka ntukibwire ko akuretse burundu arongera akagutega ikindi gihe arongera akaguha amahirwe ya kabiri yo kwikosora ngo umwumvire umwanzi yagerageje kirisito uko ashoboye kose ariko buri bubasha bwo kumugusha mu cyaha uko rero niko natwe bijya bitugendekera ubukana bw'ibigeragezo bye nta bubasha butugiraho kereka iyo ari twe twemeye tugakora icyaha iyo duhagaze dushikamye tukarwanya satani ageze akaduhunga nk'uko yakoba bivuga mu gice cya umurongo wa karindwi ruriya rugamba kirisita yarusohotsemo atsinze umwaza ataha atsinzwe acuritse umutwe shuti mukundwa we twahuriye ku murongo w'ibyiringiro efemu ijana na gatandatu n'ibice bine uyu munsi mu gusoza reka nkubwire ko ubwo biriya bigerageza byari birangiye yesu yumva isa naniwe cyane ku buryo no mu maso he byagaragaraga ko ameze nabi cyane agiye gupfa yahise acika intege aryama hasi nk'uwapfuye mu kigererezo cya kabiri umwanzi yamuhaye yari yamuhagaritse ku gasongero k'urusengero rw'iyerusaremo maze amusaba kwijugunya hasi amwizeza ko aba marike bari mu muramire yesu yanze gufashwa muri buriya buryo yanze buriya bufasha bw’abamarayika marike aboneye mu kutumvira ubushake bwa se noneho rero ubwo yari amaze gutsinda abamarayika marike bo mu ijoro bahise baza baramukorera bamwitaho ari mu nzira yo kumvira birashoboka ko mu kumuhumuriza bamwereka urukundo rwa se ndetse bakamuhamiriza uburyo ijuru ryose rimushimira uburyo yitwaye bakamuhamiriza n'umunezero wari uri mu ijuru kubera we byatumye umukiza ahita agarura imbaraga iramukomeza cyane igihe utsinze ikigeragezo igihe uvuye mu cyaha nk'ijoro haba umunezero mwinshi ku bwawe n'ubwo umwanzi yaba yakunegekaje yesu uguhora hafi agufata akaboko akagukomeza ikiganiro cyacu ni ahangaha tugisoreje uyu munsi tuzasubira ubutaha dutangira iyindi sanganyamatsiko. wari kumwe na erike ruhangara gusoza reka ngo imana imana yanjye ibane nawe y’urukundo n’amahoro ibiguhe igukomeze iguhe gushikama mu mu bigeragezo byose uhura muri muri ubu buzima ndetse n’ibyo waba ufite iki gihe kunesha rwose Satani ntazagire na rimwe ubwo yigamba ku mana rero izina rye ryera amwe ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyo uzi ibyo ni gihe n'indagire foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwo kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ko ubwiza bwa yesu kirisito ari we mana yacu ikomeye nk'umukiza habe ibyiringiro by'umugisha